Ute Mutesi, ishyano ry'ibikanzu biboze ririhera. Mutesi wa shyano, ugatekera mu ntuza zana ibyo bikanzu byawe biboze hano, n'icyo kigoryi kiba cyakugomesheje ngo ni haranyererayo kanyerera mu mazi agakubita akabuno hasi. Nariho ndakata ibitunguru, niyo mpamvu nari ndimo ndakumva. Ngwino hano, ngo rurimo uragira ute? Ngo rurimo ndakata ibitunguru. Ngo rurimo uragira ute? Igihe mwahereye muba mukora ibiki aya masaha? Ni gute ngeze aya masaha ntararya? Ariko ibintu byose ngiye Gute ngeze aya masaha ntararya? Wangegera akazi we. Aho se sisi? Mommy! Mom! Samba ugareka Mami! Koko. Mom! Ngwino urebe bino bigoryi byawe, ngewe inzara iranyishe, ngeze aya masaha ntararya kubera iki? Byagenze bite se? To. Mama, inzara iranyishe n'igifu kiranyishe, nibwo kirimo gukata ibitunguru. Niba kino gikorwa cy'ibikanzu biboze n'iki gicucu cy'igicucu kirimo kirarya isukari gusa. Akubashe ngo uyigura angahe? Uyigura angahe? Ukorera angahe? Uyigura angahe? Gikubite, ni nacyo kiba cyamugomesheje n'uyu mushyirireho, mami. Naho wowe. Ni ukuri byari bigiye gushya, ni ukuri bigiye gushya pe, bigiye Urabona gushya. Umwana wanjye adashonje, urabona adashonje. Igifu kirarya, mami. Ma, ni ukuri bigiye gushya. Ariko saa 11 wabyutse urimo urateka, nzongera kumva yuko yaje, umva agatekereza n'ikintu na kimwe cyerekeranye no kurya, wowe ukajya kubimuha ibirayi, uzaba ibyo wabyumvise? Nese ma, ko mu kanya yamwe ngashaka amata ngo agende muri firigo yikuriremo, nari nkoze nabi koko? Ujye utangira. Nari ndi mu gikoni. Ni umushyitsi hano, ntabwo aramenya ibintu by'ahangaha. Uri mu gikoni wari kuhakora iki? Wahishije none ngo tubimenye. Kumutera ibonye ikura umusatsi. Ariko haguruka vuba, iminota 2. Mama, ni wowe nkora ibi koko koko? Nitwa Mutesi. Ndi umukobwa w'imyaka 20. Mu rugo ni i Gasabo. Mfite abavandimwe babiri, mfite musaza wanjye ndetse na mukuru wanjye. Nakuze nazi mama, gusa nakuze mbana na muka data. Yamfataga neza. Gusa nk'uko mubizi, abeza ku isi ntibaramba. Yaje kwitaba Imana. Nyuma yaho data yanzaniye undi muka data, ariwe tubana ubu. Yambereye inzozi mbi mu buzima natekerezaga. Iwacu nakuze ndi umutoni, gusa ubu byarahindutse. Amaherezo y'ubuzima bwanjye nanjye ubwanjye ntayo nzi. Ngaho rero mbwira, bimeze bite? Umva, ahantu hose nahirukanse, ariko ubu nta muntu uri twumva. Oya, nawe. Urabizi neza. Ndabizi ko kiriya cya bunyerere kiri gukoropa. Yirukanse, nagiye kwa Mukangwana. Aramakanira, arasendera. Yewe, kandi ko ariwe muri iriya karitsiye wanyu wakoraga hasi rikaka. Ejo umunsi wambanye muremure, nahise mvayo, nawe yahise andangira kwa Mukarubuga. Yego, uriya twavugaga ngo areba igisiga kikikubita hasi. Uriya bavuga ngo yica n'uruhinja. Ubu ngubu yarambwiye ati nakuyeho ntabwo. Ntabwo uburozi bisi bukiboneka hariya. Ko yahise andangira ahandi hantu. Namubajije nese wageze ngo nicaye. Yahise amubaza nti ni nyabuneka reba kuri yo bwabaga undebere, ni n'umuvandimwe. Arambwira tumva turabizi neza, ntabwo nagupfunyikira. Ahita andangira ku wundi mukecuru ngo utuye mu Gikombe. Ndamanuka, ndamanukamo hasi hasi hasi. Uragenda ujyayo? Njyayo. We yambwiye ngo uburozi busigaye buriho ubu ngubu ni ubutanzaniya. Reka ta! Ubu Tanzania. Ukava hano ukagira ubwonko bwo Tanzaniya? Oya, twabutuma, urabutuma. Urabutuma nde? Aba bafite abantu bajyayo. Bafite abajyayo. Hanyuma rero nangahe? Ni nk'ibihumbi 20. Kwaki? Yewe yambwira. 300,000. 300,000 yose? Aho se ngenda yakura hera? Wowe ntabwo ushaka kwikiza umwanzi. Ndabwira Rwego ko nayakura he, ariko se ngaho mbwira, kuko ntanze ayo mafaranga 300,000. Wowe aka kanya gutyo Ibyo cyane 300,000. 300. 300 ndabwira Rwego biragoye. Kandi ubwo urumva nashyizemo ikivandimwe naterese bihagije. Ahandi na miliyoni ishobora kugera. Reka ta. Ubwo naterese n'ingenzi uwo mukecuru ndamwinginga ndamubwira nti nyaboneka kwa nyine tuba dusanzwe dukorana, ahita ambwira ati Sha mutereka mubwire, sibyo? Urabizi ntacyo dupfa pe. Ese ubundi wahoze ko nahoze uzi ibyombo nogeje ukuntu bingana, bimwe nabibitse nabijyanye mu nzu. Narindi gukoropa, none se njye wabonaga nta kintu narindi gukora, ntabwo wabonaga ko abakora gukoropa ibiki ntabwo ari njye byose wabikoze. Sawa ko usigaye urimo umwami ibintu byose mbigukorera. Basi se waretse bifu nkakubwira icyo nashaka kukubwira. Sha jya ureka kubikora mwana, ufite abakuvugira nanjye mfite umvugira nanjye nakicara. Sose ntagukunda. Mva nkubwire rero Mutesi. Ese yaza koza ibyombo. Uri kumva? Nari ndimo gukoropa ariko mu kanya kashize ndabura undi ni mu kanya ra ariko se wanyereye ukavuga ibyo uri kumbwira ko nubwo uri ngo mu kanya ngo n'ubundi kubikubwira ni umuntu uri kurya ubundi wakwihorera. Gusa nageze kumva hari ibintu mama wawe ari kuvuga. Mama mwese ibyo avuga ko ari byinshi, si ibisanzwe umuntu kuvuga. Nyine mva nkubwire kandi nutirinda mwana wa mama ntacyo mpfa nawe, urabizi ndi umukozi hano. Ese kuri muracya hirya hino ngo nutirinda ngo yavuze. Rega n'ejo bundi banyirukana ariko nkasiga mbikubwiye. N'ubundi mba mbona ariho binyerera bijya. Wajya uvuga si byo birasa kuneba ati mute nabafata agatoryi basi kugira ngo okay nari. Hanyuma rero nigeze kumva mama wawe ari kuvuga. Mbaze ngira hino nkubwira ko ashaka kukuroga. Ashaka uburozi. Namwumvise ari kuvuga ngo ashaka uburozi kandi ngo bwo kukuroga ngo ukagenda ugashira ngo ukagenda nyine ukaba nk'akantu k'akanyereri nk'umurwayi wa sida wa wundi wabuze imiti akabura ibiryo ugashiraho imirizo ikagatitira. Rekera ngo nyine no gukagatiza yabivuganye nawe mugore ugeze kumusura yari ari seriye. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo nutaba amaso ngo ucunge neza izamu ryawe harakunyerera. Ni ukuri do nutanyerera ukagwa mu kabande. Umva haranyerera rimwe na rimwe nyine njya nirengagiza ibibera hano muri uru rugo mwishakamo morale, nayo mpamvu ubona bimbaho byose ngaho bancishije inzara ngaho sinariye, ukabona nyine nkomeje kugira umubiri wanjye. Ni impano yonyine indengera nayo indinda kuko ndibuka. Se wavuze uri koza ugakomeza ukambwira abataraza bakakutwigira. N'ubundi nese ko n'ubundi ko nazimenyereye n'ubundi nibaza bankubitereka barayakunywesha naribi ndabyo. Harya guhita gukuraho ku buryo n'ibimenyetso ako kanya ariko bikagusaba kwitonda. Uzabinkorera nzabigusugurumva nabyirukasemo ntazabijyamo. Ibintu byawe mbifite gutya ubwo ushaka 300,000 ubizane tuzane. Bikagusaba kwitonda kuko uyobye gato nuriya Serene wawe yahita oya wemba barira. Bigusaba gufungukamo umutwe. Reka rero nkwereke ngiye kureba uburyo ubwo aribwo bwose nshakisha amafaranga. Ndareba ikintu ndi bubeshye Rwego, ndebe ikintu nshaka guhindura hano mu nzu ngende nyine ndeba ubu udufaranga. Hari n'ukuntu nari namubwiye yuko nshaka kugira ngo ubona imibite yagiye ivanaho amarangi, ndashaka kugenda nyakuraho tukagenda dushyiraho. Ndareba ukuntu ndi bumubeshye ku buryo dukora wavuze ntabwo wabona wakura amafaranga. Yego ndabizi neza uri ndahita nyakohereza kuri telefone yawe. Sibyo? Ndaguhereza indi nimero ushyiraho. Iyande se? Iyande naba nizeye nkamwohereza amafaranga Iyo yanjye. nimero ndayizeye. Ni iyande muri kariya gace k'iwanyu? Kariya ndabizi ko neza ko nyizeye wowe. Uri kumbaza ni ibiki ubundi ko mbona ufite n'ubwoba? None se ko wowe ugize ubwoba bw'ayo mafaranga naguhereza? Uragira ngo uzane muri teke njyenyine? Oya yewe, genda bizi neza ko ibyo bintu nubikurikirana neza kandi uzasigara unshimira. Yewe yashake ndaguha, njya kuguha telefone, kugushyiramo nimero urayishyiraho 300,000, kandi ntubitinze kuko iyo ibintu bitinze birapfa. Ngiye kuyashaka. Ngaho nawe tugenda, genda ntakagira umuntu ukubona, kandi ntuzajya uzi ko avuga ngo uranshaka. Jya uvuga uti ndi umuturanyi, sibyo? Jya uvuga uti ndi umuturanyi w'ahangaha gutya, nabinzi yuko ibi ngibi biboneka hano. Ese mwaba mufite nk'amacupa? Ubonye ari mu nzu ukingura. Ese mufite nk'amacupa? Ese mufite nk'ububido bwavuyemo amavuta? Ndabugura. Ibyo biroroshye, biroroshye. Ntukajye ubabwira ko hari ibiganiro dufitanye. Oya, biroroshye. Nizere ko nawe uba wizeye neza ko nta muntu. Oya, ntawe uhari, ntawe uri inyuma. Sawa rero, urakoze kandi. Ejo bundi wibuka ariko batunyangiza. Baratunyagiye se? Yaratunyagiye, Imana iba yaturiye. Intoki ariko aranyura. Imana iradukunda we. Ahubwo reka nguhe igitekerezo, sibyo? Ngiye kuguha igitekerezo kandi ucyumve. Ariko cya ako buriya Ikintu byagenze cyaba bite we? cyiza ni uko twasenga. Ariko reka irengagiza ibyo nkubwiye. Oya, yabanza wumve neza, fata ku ntoki nkubwire. Fata agatoryi. Umva, njya nibuka Yeremiya, ngo bari ku musozi w'i Karumeli. Urumva? Abahanuzi ba Bayali bateranye, baravuga ngo tugiye kureba Imana ikora, sibyo? Barangije ngo biriwe umunsi bose. Ariko buriya wazana Bibiliya ahubwo tugasenga. Baza nyine, jya ureka gushogozwa mbanze nkubwire. Reka mba nanyereye mu kanwa, hari kunyerera. Nyine si hanyerera babanze hanyerera. nkubwire. Noneho ngo abahanuzi ba Bayali barangije ngo birirwa batakambira ikigirwamana cyabo, bagitakambira, biranga. Eliya arangije arababwira ngo mureke mbereke, ngo noneho ngo iki gicaniro ngo mugisukaho amazi mucyuzuze. Ngo arangije ngo aravuga ngo ke ngo noneho ngo arangije ahamagara Imana, ngo umuriro ako kanya uramanuka utwika cya gicaniro. Ushaka Rero niba ushaka kuba Eliya se, ngo ugiye kumanura Imana Ndetse mu niba ijuru, imvura wenda yaraguye izikurengera. Aho turi imvura nihagere hirya imivu igatemba, imvura ikagwa, urumva? Ariko nyine Imana nanone itari aho ngaho wabyumva, ariko reka nkubwire, sibyo? Hari ibintu turi kwirengagiza. Reka ngende nzane Njye Bibiliya. ndizeye, genda uzane Bibiliya yanjye Upfukame mbere y'uko ukomeza koza ibyo muri turabimenyereye, inkoni Oya, turazimenyereye, umva nyine, dusenga. banza wumve. Urumva? Urabona mama ntawe uhari, bagiye, sibyo? Ntabwo arava mu kazi. Nta Noneho makuru ufite, yaje ntabwo Oya, wamwumvise? oya, ntabwo araza mama se, oya, mama ntabwo araza, ahubwo ngira ngo Kereka niba ahubwo ari Serena, wenda numva. Serena araryamye. Umukobwa Genda. Ariko nishinze ugenda Ahaha. akajwigiriza nkakanywesha nk'aya Uraba mazi. umuvandimwe mu Oya, bintu. reka nzane Bibiliya Ibintu byo twikorere kujya ibyo dukora. wirinda, jya unyerera ahandi ku muvandimwe, nubwo bamfata nabi ariko ni abavandimwe, ariko nzi neza ko igihe kimwe Imana izabihindura. Ariko se njyewe reka mbabaza ikibazo: ubundi uzana wine gusa wari wayizaniye nde? Daddy, nari nayizaniye wowe. Rekeraho, rekeraho, wari wayizaniye Mama. njyewe. None ujya kuyinywaho gute? Wowe uyinywaho gute? Wenda aho yowe. Aha, ariko none mwebwe mumpera ku nzoga yanjye gute? Nabahaye bose uno munsi kubera ko twari twicaranye, wari utubwiye ngo tuze tube tuganira, ndavuga reka tuganirire ku kayoga ka papa. Ariko uzi ko Ariko ndabaha gake gake, wabonye ko nabahaye gake. Uzi ko nafashe marker, aho iba igeze nshyiraho Ego akarongo. Mana yanjye! None Ibyo bintu ntabwo wabidukora. Ni iyanjye, sibyo? Ni cadeau yanjye baba banyihereye, mwarenze namwe mukanteraho mukagira gutyo. Mbese daddy, Ariko ntabwo ngewe ushaka numva iryoshye cyane kurenza izina. Oya, ntabwo ari Kimwe. ukuvuga ngo biryoshye cyane kurenza izina aha ngaha, ahubwo buriya ni mpuzana ibyo bayisetinzeho mu bwonko ko iturutse hanze. Ko Ubwo iryoshye nyine, kurenza. Ari ibintu byatari Aho papa uzacubwe yanaryoshye. Niyo ujya ahandi hantu wumva ibiryo byabo biryoshye kurusha iby'iwanyu. Ndabeshya? Dore ko ugize gutyo tugotomera kugira ngo Oya, tukongere. Murekanywe, nta kibazo, murekanywe. Nagotomere, gotomere. Reka rero mbabwire ikintu cyatumye nshaka ko tuba turi kumwe aka kanya. Murabizi ko muba muri mu mirimo myinshi, nanjye mba najya, ariko navuze ngo aya masaha reka muharire umuryango. Muri runo rugo turimo turi bane. Mbere twabaga turi batatu badahari, ariko Imana ishimwe arahari, turi bane n'umukozi. Hari undi muntu uba hano muri runo rugo? None se kubera iki abantu bane, nako navuga batanu, kuki kugerageza gushyira hamwe ngo donc umwuka utunyuramo ube umwuka mwiza, kuki biri gukomeza kutunanira? Harabura iki? Wenda wowe sinkubaza cyane, ko reka mbaze bano babiri. Harabura iki kugira ngo umwuka wacu unyuremo hano, wumva ko ari umwuka uhumekwa neza, ari umwuka urimo oxygène nzima, ari umwuka iki? Kubera iki ari kuzamo ntuza undi mwuka utari mwiza? Harabura iki koko? Ngiye kugusubiza. Ya, nta kibazo. Uribuka igihe twigeze kwicarana tuganira ku bibazo by'abana, ibyo nakubwiye? Okay, nese wabikoze biki? Wahise umbwira uti: "Bimeze gutya." Ese none uyu mwana nakora iki? Mwihorere? Ese uyu nguyu bimeze, solution ni uko twababa hafi tukabaganiriza. Uyu mukobwa ureba, uyu Mutesi, Gabanya, gabanya, mvuga neza. yarakuze, ubu ngubu ntabwo akibona yuko ngewe ndi umubyeyi we. Chérie wanjye, gabanya tension, sibyo? Okay. Ko hano turicaye kugira ngo mujyane mu Kinyarwanda bavuga ngo ni ugusasa inzobe. Muri kumva neza? We n'ikinyarwanda mwebwe ntabwo mucyumva neza. Turi kugira ngo dusase inzobe, ariko nutangira kunsobanurira uri kuri ntuza yo hejuru, birasaba ko nawe njya kuri level yo hejuru, umwana nawe akajya kuri level yo hejuru, n'uyu akajya kuri, ni ukuvuga ngo uwapima aho ngaho yasanga ntuza REG yakagombye kuza kurahura umuriro aho ngaho, ikajya gucanira abaturage. Ariko Ntabwo buri aricyo munsi kintu rero, tugamije, sibyo? Buri munsi ntabwo ngewe unyumva, usigaye usuzuguza abana. Reba nk'ubu ukuntu umbwiye ngo ndimo ndavugira ngo hejuru. Nibyo, kuko nabo barabibona. Okay. Gerageza. Sawa, ndimo ndavugira hejuru, yego. Ntacyo, komeza. Ntiwumvise uwo mwana uri kuriramo hariya? Ni umukobwa ngo w'umukozi w'inshuti ye ufite umwana mu hano yazanye, ngo yaje kumusura. Ahubwo uwo mwana uri kurira ngo twakagombye kuba tumufite aha ngaha. Tumufite hano? Yes. Ni uwacu se? Umugisha. Ni uwacu? Ni, please. Okay. Umwana, ariko uzi abantu bifuza no guterura umwana gutya mu biganza byabo bakaba Okay, reka Daddy, ni urwana tubyikorere. rw'umukozi. Okay, reka ibyo ngibyo, reka Ariko ibaze tubyikorere. nk'umwana wawe wumvisha umuntu ari kuvuga ngo ni urwana rwa kanaka. Ariko se mwarisemo si watubajije? Reka tugusobanurire. Ntabwo uri gushaka kubyumva, ahubwo wowe uri kumva yuko twebwe ari twe banyamakosa gusa. Naho ngaho ukoze ikosa pe. Kuba umushuti we yaje kumureba akaba afite umwana, ukaba uvuga ngo mva uwo mwana uri kurira aho hirya, ni ukuvuga ngo biguteye ikibazo kinini cyane. Yes, ni umukozi. Uwo mukozi yajyaga kumuzana gute ari kumwe nawe ngo aje kumusura? Ubundi aganira iki n'abakozi?